ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze kuri Menya byose Technotv. Ikiganiro cy'umunsi twabateguriye ibintu bitangaje kuri piramide zo mu Misiri. Mu gutegura iki kiganiro twifashishije urubuga rwa internet www.redbookmag.com n'urundi rubuga rwitwa www.ancienthistorylist.com. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi mugiye kukigezwaho na Muratsenga Jean Claude. Mbahaye ikaze. Piramide za Giza ho muri Egypte cyangwa mu Misiri ni zimwe muri piramide zashyingurwagamo abami bakomeye bo mu Misiri mu myaka y'ibihumbi 2575 kugeza mu mwaka wa 2665 mbere ya Yesu. Bamwe mu bashyinguruwemo harimo abami nka Khufu, Khafre, Khafre na Menkaure. Izi nyubako za piramide ziratangaje cyane, niyo mpamvu zikurura ba mukerarugendo ibihumbi n'ibihumbi buri mwaka. Tugiye kubagezaho urutonde rw'ibintu 10 bitangaje kuri izi piramide. Icya mbere ni uburyo izi nyubako zubatse cyangwa se uburyo izi piramide zubatse. Izi piramide zubatswe ku buryo hejuru zigaragara nk'izisongoye kandi isongero yazo yerekezwaga mu majyaruguru. Umuco w'Abanyamisiri, abami bafatwaga nk'ibiremwa byoherejwe n'Imana. Igihe cyo kubakiraho bazaruhukira mu gihe bari kuba batanze ubakirwaga piramide bari kuzaruhukiramo. Mu kuzubaka bashyiragamo inguni kugira ngo akazuba kazajye kwinjiramo kuko bizeraga ko roho zabo zizajya mu ijuru. Icya kabiri gitangaje kuri izi piramide zo mu Misiri ni amabwiriza yo gusura piramide. Abantu hafi 14,000 basura piramide zo mu Misiri buri mwaka, ariko buri mwaka amabwiriza yo gusura piramide agenda ahinduka. Abasuraga piramide bashoboraga kurira piramide kugira ngo bazirebe neza, ariko kuri ubu nta muntu n'umwe wemerewe kurira piramide kuko ufashwe ahabwa igihano cyo gufungwa imyaka 3 muri gereza. Cya gatatu twababwira n'ukuntu abantu bubakaga izi piramide cyangwa se amafaranga byatwaraga kugira ngo hubakwe izi piramide. Kugeza ubu ntibizwi neza ingano y'amafaranga byatwaraga kugira ngo hubakwe piramide nk'izi. Gusa habazwa abakozi n'ibikoresho bitekerezwa ko ubu byatwara miliyari z'amadolari kugira ngo hubakwe piramide nk'iyi muri iki gihe. Ese ni bantu ki bubatse izi piramide? Izi piramide zubatswe n'abacakara ariko batabihatiwe. Abahanga mu by'amateka bavuze ko byatwaye hafi abakozi 100,000. Igihe umwami wavukaga mu muryango w'abitwaga ba Farawo yimaga ingoma, yahitaga ategeka ko hubakwa piramide. Byakundaga kuvugwa ko abayobozi babaga bashinzwe inyubako bategekaga abagaragu ba Farawo kubaka piramide ku gahato, gusa ntabwo ari ukuri kuko zubakwaga n'ababishakaga bagahembwa ku munsi, bagahabwa n'ifunguro ribatera imbaraga n'ubuzima bwiza kugira ngo babashe guterura amabuye yo kuzubakisha bitewe n'uko yabaga aremereye. Biragoye kwemera ibi byakorwaga n'amaboko y'abantu ukurikije ingano yayo cyangwa se uburebure bw'inyubako. Cya gatanu ni uko piramide ya Giza bivugwa ko ariyo piramide ishishikaje cyane kandi yasurwaga cyane. Iyi piramide nini imaze igihe kirekire kandi ikaboneka mu gace bita Giza. Ni imwe muri piramide 5 ziboneka aho ngaho. Iyi piramide iri mu bintu 7 byibazwaho cyane ku isi yubakiwe umwami Farawo Khufu. Yubatswe n'amabuye miliyari 2 na miliyoni 3. Ubunini bw'iyo nyubako ntibuzwi neza kuko bubarwa mu ngero zakoreshwaga mu Misiri. Nta zindi piramide zishishikaje cyane nk'iyi kuko abantu bose baje gusura piramide bose basura iyo kuko imaze igihe kirekire kandi ikaba igaragara mu buryo budasanzwe. Cya gatandatu wamenya kuri piramide zo mu Misiri ni imitako igize izi piramide. Abantu bose bibaza ku rukundo n'icyubahiro byahabwaga umwami Farawo. Izi piramide zubakishwaga ubwoko bw'amabuye n'itaka byabonekaga muri ako gace ku bwinshi.
igice cy'inyuma kigasigwa. Iyo izuba ryavaga aya mabuye yashashagiranaga ukabona ari nk'umutako w'agahebuzo. Ababaga bari mu misozi ya Isirayeli babaga bayitegeye. Ikindi gitangaje kuri izi piramide nuko ubwo habaga gahari izuba ryinshi ubushyuhe bw'imbere bwakomezaga kuba degrés Celsius 20. Cya karindwi twarebera hamwe n'inzugi zabaga zikinze kuri izi piramide. Inzugi za piramide zabaga ziremereye cyane ku buryo zapimaga toni 20. Abanyamisiri nibo bonyine bari bazi uko bafunguraga imiryango y'izi piramide. Izi nzugi zabaga ziremereye ku buryo abenshi batari kwemera ko zari inzugi. Uburyo bwo kuzifungura bwavumbuwe mu gihe piramide twabwiye haruguru ya Giza yakorwagaho ubushakashatsi bagasanga ari inzugi zizenguruka cyangwa zikaraga. Yitangaje kandi nuko izi nzugi zakingurwaga n'ukuboko kumwe uri imbere, ariko uko byagenda kose utashoboraga kuzifungura uri inyuma. Kugeza ubu biracyari amayobera kumenya ukuntu Abanyamisiri bateruraga urugi rwapimaga toni 20. Cya munani ni ikindi nababwira nuko piramide zabagamo inzira zo mu butaka cyangwa sectionals n'ibisanduku by'amayobera mysterious boxes. Izi nzira zo mu butaka zavumbuye muri piramide ya Giza zagaragaje ko Abanyamisiri bari barateye imbere mu myubakire imbere y'abandi. Kimwe na n'ubu, kimwe n'izi nzira zo mu butaka, hari ibisanduku binini byapimaga hafi toni 100. Abantu bavugaga ko ibisanduku byashyingurwagamo ibimasa by'ibwami. Gusa ibi ntabwo twabyemera kuko nta gihamya na kimwe kibigaragaza. Cya cyenda ni uburemere bw'amabuye yubatswe cyangwa yubatse izi piramide buruta cyane ubw'inzovu. Rimwe mu mabuye yubatse izi piramide yapimaga toni 10. Mu yandi magambo, ibiro bikaba ibiro by'aya mabuye by'ibuye rimwe biruta iby'inzovu. Twakwibaza uko aya mabuye aremereye yaterurwaga akagezwa ku burebure bwa piramide na n'ubu abashakashatsi bataramenya uko bungana. Aya mabuye yashyirwaga hejuru cyane nko mu ntambwe zirenga 100 kandi bakayashyiraho neza ku buryo na n'ubu ahagaze neza cyane. Cya cumi, ese byaba byaratwaye igihe kingana iki kugira ngo hubakwe iyi piramide cyangwa izi piramide? Izi piramide zibereye amaso zatwaye igihe kirekire. Bivugwa ko izi piramide zatwaye igihe kingana n'imyaka 200, ni ukuvuga ibinyejana 200. Piramide zisaga 138 mu Misiri ya kera nizo zubatswe mu gihe kingana gutya, kandi bwiza bwazo ntibushingiye gusa ku myubakire gusa, ahubwo bunashingiye kukuntu zubakwaga zose zitegeye aho izuba rirasira. Ndabashimiye, iyi yari Menya Byose Tekino TV, njyewe ndi Mparansenga Jean Claude, ibiganiro byacu nakagaruka. Niba utarakora subscribe.